Yesu ashimwe bakunzi bagabo bagenzi banjye, ndabashimiye ko mwabonetse kugira ngo duterane muri aka kanya ngo dusangire ijambo ry'Imana, dusangire ibitekerezo, dusangire kongera kurebera hamwe ibanga dusangiye ryo kuba abagabo, ibanga dusangiye ryo kuba ababyeyi, ibanga dusangiye ryo kuba abayobozi b'ingo zacu. Nta mugabo n'umwe ubundi utari umuyobozi. Niyo mpamvu Yesu yavuze ko umugabo ari umutwe w'urugo rwe, n'umutwe w'umugore we. Umugabo wese ni umuyobozi, afite ubuyobozi, kandi ubwo buyobozi azababazwa n'Imana. Tugomba kubyibuka yuko Imana izatubaza uko twayoboye ingo zacu, Imana izatubaza uko twayoboye abana bacu. Kandi kuyobora kwiza ntabwo ari ukuvuga ngo kora gutya, ahubwo ni kora ndebe. Umukozi w'Imana watashye mu minsi ya vuba yaravuze Billy Graham ngo mille conseils, inama igihumbi ngo zirutwa n'urugero rumwe. Ngo kugira ugira inama igihumbi umwana wawe, uzamwereka urugero rumwe, azaba yumvise conseil zawe cyangwa inama zawe igihumbi. Muri iki gihe rero twari tumaze igihe mu rugo, singiye kuvuga ngo mwakagombye kuba mwaragize gutya, oya, ahubwo ni ukongera kurebera hamwe amasomo twakagombye kuba twarigiye mu rugo. Sinshobora kuyavuga yose, kandi yenda yo nize si Imana yakwigishije. Niyo mpamvu turi busangire ijambo, ndi bukoresha umwanya muto kugira ngo ahubwo umunini tuwukoreshe dusangira ibitekerezo, mudusangiza experience, mudusangiza inararibonye, icyo mwigiye mu rugo. Ariko twibaza ngo ibi ngibi niba utarabashije kubitekerezaho, cyangwa niba bitarabashije kugira icyo bikwigisha, navuga ngo mu by'ukuri umuntu yaba yamisinze ikintu gikomeye. Mu kinyejana cy'Abagiriki cyangwa se mu gihe cy'Abagiriki, ubwo batangiraga icyo bitaga filozofi cyangwa se kura ya filozofi, ndavuga Abagiriki mu gihe cya Sokrate n'abandi, filozofi itangiye kuzamuka, imitekerereze mishya yo kuyobora ibitekerezo no kwibaza ku buzima no gutangira kuba definisi y'ibintu n'ibindi. Abagiriki batangiye filozofi ikomeye yaje gushingirwaho na n'ubu ikigenderwaho, yo kuvuga ko ubwenge, ubumenyi, ubuhanga ari ukwimenya. Mu gihe cy'Abagiriki bazamuye cyane cyane iyi filozofi, bavuga ngo umuntu w'umujeni, umuntu w'umusava, umuntu uruta abandi, ni umuntu witekerezaho, ni umuntu wimenya akisobanukirwa. Hari umwe mu bahanga b'abafilozofe bigeze gusanga, ndavuga urubyiruko rwatozaga, baramusanga baramubwira ati tubwire, ese intiti ni iki? Intiti wayisobanura ute? Intiti tuvuge ko ari iki? Arangije ababwira ngo intiti ni ibintu bitanu. Ngo icya mbere, intiti ngo irangwa no kwimenya. Ngo icya kabiri, ikiga. Icya gatatu, ikisobanukirwa. Ngo icya kane, ikisubiramo. Icya gatanu, ikiminuza. Ngo nguwo niwe yita intiti. Kuri ba Sokrate nabo yagiye yigisha, bagiye bazamura cyane iyi theory, iyi filozofi yo kuvuga ko ubwenge ari ukwimenya. Nibaza ko muri iki gihe rero umuntu yamaze igihe kinini mu rugo, mu by'ukuri umuntu yakagombye kuba yarafashe umwanya munini wo kwiga no kwimenya, no kuvuga ngo ariko who am I, ndi nde mu by'ukuri, ndi nde vis-à-vis n'umugore wanjye, ndi nde vis-à-vis n'Imana, ndi nde ku bana banjye, ese ndi nde ku isi, ndi nde njyewe n'akazi, ni irihe sano, ni buryo ki ndinde mfatanye n'ibintu, ni buryo ki mfatanye n'amashuri, ni buryo ki mfatanye umuntu akiga. Wakwiga mu buryo bwinshi, ariko nibura muri iki gihe twari tubayemo nta nubwo kirarangira, umuntu yakagombye kuba yaragize igihe cyo kwibaza ngo who am I, ndinde mu by'ukuri, umugore wanjye mbona ate, abana banjye bambona bate. Ibyo ntibigarukiraho, ukanabaha umwanya nabo bakakubwira uko bagutekereza, bakakubwira uko bakubona. Hanyuma umuntu akarenga iyo ntambwe yo kwimenya gusa, akagira ku ntambwe yo kwiyakira no kwemera ko ari uwo nguwo ari wewe. Kuko ahanini bavandimwe, namwe mwagiye mubibona, aho umuntu ashobora guhaguruka agatangira kuvuga uwo ari we, bikaba byagutangaza, ndetse rimwe na rimwe ukibaza ngo ariko se uyu uri kwivuga ko ari wewe, niwe njyewe nzi? Rero kenshi dukunda kwiyibeshyaho abo turi bo. Ugasanga wiyizi nk'umuntu ugwa neza kandi ugira amahane, ugasanga wiyizi nk'umuntu utanga urukundo kandi ariwe wikunda, ugasanga wiyizi nk'umuntu woroherana mu bitekerezo kandi utihanganira abakuvuguruza, ugasanga uri umuntu wari uzi ko uri umuntu mwiza ukunda abantu, ariko uri umuntu wihugiraho. Rero byari ni byiza ko umuntu yiyiga akisobanukirwa, akemerera n'umwuka wera kumurika mu mutima ngo amenye who am I, ndi nde. Kandi mu by'ukuri ntabwo tujya tumenya abo turi bo iyo tutabihaye umwanya. Akenshi umutuzo n'iyisi icecetse ni bw'ijwi ry'umwuka wera rivuga. Yesaya ibice 30:15
Imana yaravuze ngo mwituze no mu byiringiro, mwituze no mu byiringiro nimwe muzaherwa imbaraga. Rero iyo umuntu adatuje, iyo umuntu aticaye hamwe ngo yemere isi guceceka, amatwi ye asa n'uyashyira ya switchinga off, ndavuga amatwi y'umutima ngo yumve Imana yitekerezeho, hari ubwo akomeza kuyibeshyaho. Kandi iyo wiyibeshyeho usanga isi utayibona nk'uko iri, ibintu bikubaho ntubihe ibisobanuro, ntumenye kudefinisa, ntumenye guha insobanuro ibintu uko bikwiye kuba bimeze. Usanga ibintu wabihaye insobanuro bidafite, kubera iki? Kuko nawe ubwawe ntiwisobanukiwe. Rero muri iyi lockdown twagize kandi taranarangira, yenda bamwe basubiye mu kazi, umuntu yakagombye kuba yaridefinishije akamenya ngo ariko njyewe ndinde. Iyo urangije icyo, icya kabiri umenya n'abo mu bana bari bo, ntabwo wimenya gusa. Kuba wowe ukunda guceceka, ukaba ufata umwanya wo gutinda mu bitabo, wo gumedita, wo gushaka some space na stability. Iyo tuvuze stability, akenshi badefinise nko kuvuga ngo nkunda ibintu bikorwa mu buryo bumwe kandi bigakorwa ku isaha imwe kandi bigahora byisubiramo. Ugamara umwanya munini tekereza, urabona ko twa dufite umwanya uhagije, amasaha ari yabaye menshi, ukabona wagira ngo ku mugore wawe ukunda kwigunga. Yakubonye nk'umuntu udakunda ku wagira ngo presence yawe kuguma mu rugo byarakubangamiye. Ahari yenda siko byari bimeze, ntibyari bikubangamiye, ariko ukunda kuba wenyine, ukunda kwitekerezaho. Rero iyo umuntu amaze kwimenya, umenya nabo mubana nabo. Ese umugore wawe ateye ate? Ni icyo akunda? Ubwo mbivuze mu rwego rw'abize yenda sina siyansi itangaje, icyo bita abapsikologi bavumbuye uburyo abantu tugize icyo bita temperament enye zonyine ku isi. Abantu bose ku isi, ku isi yose Imana yaremye abazungu n'abirabure, abapsikologi cyangwa se abantu bize ibijyanye n'imiterere y'abantu bavuga ko abantu babarirwa mu byiciro bine by'imiterere. Ibyo byiciro bine by'imiterere rero hari icyo bita abasange cyangwa sanguine, hakaba bitwa abakolerike, kolerike, hakaba bitwa abamelankolike ndetse n'abaflegmatike. Rero wakagombye koramye ngo ariko njyewe ndinde, ndi umuntu urakara vuba, ndi umuntu ukunda gutegeka, ndi umuntu witindamo, ndi umuntu usahinda, ndi umuntu ukunda tension, ndi umuntu umeze uti. Warangiza ukamenya n'uwo mubano uko ateye, nibyo bizagufasha kugabanya conflict. Icya kabiri bizanagufasha nawe kumufasha kubyo adashoboye, nawe kandi uzemera intege nke zawe bagufashe, nunazigwame umenye uko zikosora. Rero reka mvuge ngo muri iki gihe twagize amahirwe yo kubana n'abana, kuba bafite kubana n'abadamu bacu mu buryo butinzeho. Mu by'ukuri kuva twabana twabonye, navuga ngo umwanya wo kuba mu rugo no gutindana nabo by force, uri biri force, atari ibyo dushaka gusa, cyane ko imyaka yari ibaye myinshi. Nagira ngo menyeshe ko igihe mwagiranye cya bakita iki igihe mwagiranye cya honeymoon ntabwo cyari gihagije ngo umenye umugore wawe, ariko kubera ko nyine cyari igihe cy'urukundo, ntabwo ari igihe cya découverte, ntabwo buri wese yari mwiza ku wundi. Ariko ubu mwarimu niba murengeje imyaka 3-5, hari byinshi mwapfuye, hari byinshi wibazaga, hari byinshi byatuma agira ngo ese nuko bimeze. Ibyo rero wari wagize umwanya wo kubyobserva no kubitekerezaho ngo umenye ngo ariko umuntu tubana ateye ate. Hanyuma se ateye ate niwe mubi cyangwa ni njyewe, cyangwa se nta n'umwe mubi uri muri twebwe, ahubwo ni imiterere idahuye? Ibyo nibaza ko byari kuba bihagije ngo bidufashe. Icya kabiri kuri njyewe mu by'ukuri nibaza ko umuntu wamaze iki gihe mu rugo hatavuyemo n'umwe kwari dukumburanye n'Imana, cyari igihe cyo kongera kwirebaho hagati yawe n'Imana, ukareba uburyo warubanye n'Imana, cyane ko twari dufite umwanya kakazi twitwazaga, kakazi twavugaga ko katwima mwanya wo guterana, kakazi katwimaga umwanya wo kwitekerezaho no kubana n'Imana no kumva ikitubwira. Mu by'ukuri kuva muri lockdown udasabanye, utavuguruye imibanire yawe n'Imana, mu kirundi bayita kunagura cyangwa se kongera gusana imibanire yawe n'Imana, kominiyo hagati yawe n'Imana, kongera kugirana umwanya, kumviriza icyo Umwuka Wera kubwira, ukamwemerera kugucyaha no kuguhana no kukurondora no kukwereka aho wavuye ukagwa, nge nibaza ko byari kuba ari igihe n'ukunyagwa zigahera. Ni ukuba uvuga ngo nagize igihe cyo kubana n'Imana ariko sinabana nayo, nagize igihe Imana ishaka ariko ndinze ngenda ntayiboneye umwanya kandi nari mfite umwanya. Nshuti yanjye, nk'uko nabivuze, n'ubu akazi ni karaba kanini. Yewe n'abasubiye mu kazi ntago bagakora plein temps, navuga ngo ntarirarenga. Wari umwanya mwiza wo kongera
kumva icyo Imana ikubwira no kongera kwemera kw'Imana igucyaha no kongera kwemera kw'Imana igutungira itoroshi ryayo umucyo wayo aho umwijima uri maze ukemera guhinduka ku mugabo wese njye niko nabyizera kandi nako mbyemera nako numva byabaye yuko buri mugabo wese yagize igihe cyo kongera k'umugabo wera koko agasengana amaboko ibiganza byera nk'uko Pawulo yabyandikiye Timoteyo ibice bibiri murongo wa munani Timoteyo wa mbere ibice bibiri murongo wa munani ngo buri mugabo wese akwiye gusenga afite ibiganza byera kandi abirambuye imbere y'Imana nibyo koko bamwe muri abacuruzi abandi mukorera leta turebye neza aho ntiwasanga ko mubiza abagabo ko tugomba guprovidinga umwuka niba koko aramwemereye yakwereka aho wambuye ibitari ibyawe yakwereka washatse inyungu z'umurengera ukagira igihe cyo kwihana noneho ugasenga urambuye ibiganza imbere y'Imana iyi lockdown nanone ku bwanjye nibaza ko amasomo umuntu yakagombye kuba yarizemo ni ukongera kwemerera Imana kumuhugura no kumuhindura no kumucyaha no kumuvugurura mu mibanire hagati ye n'Imana umuntu we w'imbere umuntu w'umwuka akaba umuntu utunganye si n'icyo gusa icya kabiri ese kuri umutware w'urugo mu by'ukuri nanjye ubwanjye nabivuga narwanye intambara nini cyane yo kwibaza uburyo nashyira itorero ryo mu rugo rigakomera ndi umupasiteri ariko iki kintu cyari kitarakunda rwose wasangaga dusenga ariko bidahoraho ariko muri iyi lockdown mfite ishimwe rivuga ngo itorero ryo mu rugo njyewe mbere y'umuyobozi ryarafashe pe uhereye ku mudamu wanjye ukageza ku mukozi wo mu rugo unkorera akazi yaba akijijwe adakijijwe itorero ryo mu rugo ryarafashe ikindi shimira Imana ni ubuhamya bampa bavuga ati noneho twasobanukiye ibyo twizera noneho twasobanukiwe Imana yacu kandi ubuzima bwacu bw'imbere bwaje mu mucyo abana banjye cyane cyane umukuru ko ari ushoboye kubikora nibura afite imirongo itari munsi y'itanu yafashe mu mutwe iyo muri bibiliya kandi hamwe no gusenga tugasengera hamwe nk'umuryango byarushijeho kuzana ubumwe nta nubwo ari n'ubumwe gusa byarushijeho kuzana na ordre mu rugo yewe n'abakozi ntibacyangiza ubu ni impinduka koko yaraje mu muryango wacu ndabizi nidusubira mu kazi tuzabura ariko nkurikije uko ahitoro rigeze ndavuga ngewe ryo mu rugo ubona niyo tutaba duhari ubugabo bakwiyoruganiza cyangwa base guboruganije hakagira uyobora abandi kandi kuko tuhakora Bible study dukora twiga Bible dukora Bible d'étude cyangwa se tuhakorera twanira kuri Bibiliya tukayiga niyo ntaba mpari umurongo waramaze gufata rero nibaza ko nanone wari umwanya mwiza nk'umuyobozi w'itorero ryo mu rugo kubifatira umwanya ukibaza ngo ariko ni iki nakora itorero ryo mu rugo iryo mbere y'umuyobozi aho Imana ikwiye kubibanza muri njye aho nkwiye kuba nubatse igicaniro cyakagombye kuba kimaze gufata ku buryo tuzasubira mu kazi umurongo waramaze gufatwa twaramaze guca umurongo navuga ngo inkingi n'imbariro zitanyeganyega ahubwo umuryango wacu ari umuryango wubatse ku Mana iki nacyo twakagombye kuba twarakize dore irindi somo nibaza ko muri lockdown umuntu yakagombye kuba yarize n'ukongera kumenya agaciro k'iby'isi bavandimwe nongeye gusobanukirwa neza agaciro Pawulo k'ijambo Pawulo yavuze mu rwandiko yandikiye Timoteyo ibice bitandatu uhere ku murongo wa gatandatu ukagira ku murongo wa cumi n'ukuri kwa Bibiliya tudashaka kwemeza imitima yacu ese n'ukuri kwa Bibiliya kuvuga gute Pawulo yaravuze ngo niba mufite ibyo kurya n'ibyo kunywa bibahagije munyurwe nabyo aravuga ngo ntimukararikire impiya ntimukararikire amafaranga ngo kuko benshi bararikiye ngo maze bihandisha imibabaro ngo ntimukibagirwe ko gukunda amafaranga ari umuzi w'ibi byose mu by'ukuri bavandimwe imodoka zacu ntacyo zari zimaze kubare bazifite amazu yacu nta gaciro yari afite kuko n'abayarimo ntibatwishyuye kandi ntitwapfuye ikintu cyari gifite agaciro gusa muri iyi minsi mirongo ine ni ibiryo byonyine ni nayo mpamvu Bibiliya ivuga ngo ikinezeza umuntu ni ukurya no kunywa no kwishimira imirimo y'amaboko ye cyangwa ibihembo by'amaboko ye n'ibyo bintu bifite agaciro wakagombye kongera kwibuka ibifite agaciro mu buzima wabura ntubeho wabura ubuzima bugahungabana wamara kubimenya akaba ari iby'uwaha agaciro burya ntidukeneye ibintu byinshi ngo tubeho burya ibiduhangayikisha si uko tubikeneye si uko ari ibyo kutabura mu buzima bwacu ahubwo akenshi ni irari gusa ryo mu buzima
reba nawe ko tumaze iminsi 50 mbega twarapfuye. Ese ibyo twiganyiraga ko tutakomeje kubyiganira, ko tutabikomeje kubibona, harya twarapfuye? Harya ubuzima bukeneye iki kugira ngo bubeho? Sinkubujije gutekereza iterambere, nta nubwo nakimana dushakaho burya. Oya, ikitadushakaho ni ukwiganyira, ikitadushakaho ni uguhorana umuhangayiko, duhangayikiye ibintu bitari ingenzi mu buzima bwacu ngo dukunde tubeho. Burya Yesu yatubwiye ngo rega ntimukiganyire, kuko umunsi wose ukwiranye n'ibibi byawo, kandi iby'ejo bizwi nayo. Nitugenera ibyo kurya nk'uko yabivuze igereranya imyambaro ndetse n'inyoni ndetse n'uburabyo, ivuga ati rega n'inyoni ntizibiba, ntizihunika. None uyu munsi twarapfuye? Nagira ngo mbamenyeshe ko bamwe muri twe bari bafata amafaranga kuri banki. Hari n'abantu lockdown yabaye nta n'amafaranga na make bafite kuri banki, ariko twese ntitwapfuye. Bituma ngaruka kuri rya jambo Imana yabwiye ku bijyanye byerekeranye na manu, dusoma mu kuva ibice 16, ubwo Imana amanuriraga abana b'Isiraheli ngo watoraga byinshi ngo ntacyo yungutse, ntacyo yatubukiwe, ngo kandi n'uwatoye bike ntacyo yatubize, ntiyabonye ibi, ntiyakehanywe. Uwatoye byinshi ntacyo yarushije uwatoye bike, kuko ibyo dukeneye ngo tubeho burya ntabwo ari byinshi. Twongere twibaze ku Bukristo bwacu, twongere twibaze kubitubuza gusinzira, harya tubikeneye ku rugero rungana iki ngo dukunde tubeho? Iri somo naryo twakagombye kuba twararyize. Ariko iri somo nanone rijyanye n'irindi ryitwa kumenya kuzigama. Burya ntacyo bitwaye bavandimwe, iyi minsi yaradutunguye. Harya burya amafaranga duhembwa ntabwo twabika na make duteganyiriza ahazaza ko tutahazi? Erega Imana ntibizanga, nta nubwo bikuraho kwizera. Ariko nanone twakagombye kwibaza niba uko dukonsoma ibyo dutwara, ibyo turya, uko dukonsoma amafaranga duhembwa, niba nayo twarayakoresheje neza. Mbega kuri njye nakavuze ngo iminsi twamaze muri lockdown ni umwanya mwiza wo kwisubiramo ngo twitekerezeho, turebe uko dukoresha igihe. Ikindi mu by'ukuri nk'uko nkunda kubivuga, abagabo 90% naravuze ngo umugabo umaze imyaka 5 mu rugo, umugore watarabwira ko yamubuze azaze muhembe n'intwari. Burya abagore bahora baturekarama ku rwego tudashobora guhaza umwanya badushakaho. Ariko se bavandimwe, dutekereze ko twamaze igihe muri lockdown kandi abana bacu rimwe na rimwe n'abagore bacu tutarabonye n'umwanya wo gukoresha abana devoir, tutarabonye umwanya wo gusengana nabo, tutarabonye umwanya wo kuganira nabo. Mbega ko twamaze noneho iminsi 40 twikingiranye, hari icyapfuye? Cyangwa se byanapfuye kugira ngo byatumye dupfa? Cyangwa se ubuzima bwarahagaze? Ongera wibaze niba udakwiye kongera kubona umwanya ukuje umwanya wawe n'uko ukoresha hagati yawe n'ibintu ndetse n'umuryango wawe. Ibi bitwereke ko niba ingwariza bakatubwira ngo nitujye mu rugo, ni nako buri kintu cyose kizakugora muri iyi si. Reka nkubwire ngo nta kindi uzasigara nacyo ni umuryango wawe. Kubw'ibyo ni wiga uburyo ukwiye kubonera umwanya umuryango wawe, ukawitaho mu mwuka, ukawitaho mu biganiro, ukawitaho umenye ibiwubabaza n'ibiwushimisha, kandi umenye ko wowe ari wowe shelter, ni wowe mutaka, ni wowe byishimo, ni wowe nkinzu, ni wowe ngabo y'umuryango wawe. Reka ngane ku musozi. Ibyo nize nibyo twagombye kuba twarize, ni byinshi. Namwe ndabizi ko mufite byinshi. Buri wese hano nibaza ko yagira icyo avuga akadusangiza. Yende icyo tushanwa ni uburyoza bwo kubivuga no kubishyira ku murongo, cyangwa no kubivuga mu buryo bituma abandi babyumva, cyangwa buryoheye amatwi. Ariko nibaza ko nta n'umwe utagira icyo adusangiza yigiye mu rugo. Ariko ngiye niyo masomo nyamukuru nasobanukiwe. Cya mbere, ubuzima buzadutungura. Nibutse ko na Yesu azaza umunsi umwe. Byongeye kunyereka umunsi w'imperuka, ubwo azaza agahagara ku bicu, ubuzima buzahinduka. Bavandimwe, njye mbwira abantu ngo nishimiye, nshimira Imana yuko lockdown ije, ngiyewe ndiho. Mfite icyo nzabwira b'igihe kizaza. Nize ibintu byinshi. Ubuzima uburyo buhinduka. Uburyo ibyo twirata bikomeye nta gaciro bifite. Uburyo burya ibyo dukeneye, irisomo rya mbere rinini, imyambaro ntabwo iruta umubiri koko, kandi koko ibiryo ntibiruta ubugingo. Yesu yatweretse iby'ingenzi, reka tukongere twishimire iby'ingenzi, twige kunyurwa, ubuzima bugarurirwa agaciro, kandi twibuke ko muri iyi si tuzayivamo. Ibyo twiruka inyuma si ibyacu. Burya mu isi umurage uzahasiga ni umwe gusa, ni umuryango wawe. Amafaranga azaribwa n'abandi,
akazi uzapfa abandi batangire kurwana ngo bakajyemo. Ni ikimenyimenyi bakohereje mu rugo. N'akazi karahagaze, na business yarahagaze, umuryango, urugo, abana bawe ni bazasigara n'izina ryawe, umugore wawe burya ni uzakurwaza, niwe muzagumana, niwe muzabana. Imana ibahe umugisha. Reka rero nongere kuvuga ngo ni byiza ko twongera kwitekerezaho, ni byiza ko twisubiramo. Reka ngarukirizaho amasomo nize ni menshi pe, uwo yashyira ku murongo ntabwo yarangira. Ikindi nize uburyo iyi si yuzuye ibinyoma, iyi si nayo ubwayo ari umwijima, iyi si idashobora kuduha umucyo w'ibiba. Murebe amakuru twakiriye kuri coronavirus, bamwe batwemeza ko yakorewe muri laboratoire, abandi batubwira ko ari kiza naturel, amakuru yazaga aba yababikoze, conspiracy ibiri inyuma ni byinshi, ku buryo tudakwiye kwizera amakuru y'iyi si. Ahubwo dukwiye kwizera icyo Bibiliya ivuga, tukagiha agaciro, tukiga gutega amatwi Imana. Ikindi bavandimwe, ese ko tutateranaga, ndabizi bamwe baraguye rwose, ntibazi aho bahera, ntibazi mbega uretse ubono rusengero cyangwa se n'amagrupi babagamo, ntibari bazi aho bahera ngo basome Bibiliya bonyine, basenge bonyine, mbega bamwe barapfuye rwose. Ariko hari umugabo wavuze, aravuga ngo niba utariga kuba umukristo wenyine ngo uburyo uzaba utaraba umukristo, none se nk'ubu wisanze muri Oman, niyo mpamvu uzamera nk'aba bandi babwiye, bamubajije ngo hari umugabo babaje ati se ngo babwiye pasiteri ko yagiye Uvira ngo anywe urwagwa, anywe inzoga. Agarutse pasiteri aramubaza ati se koko nibyo ugeze Uvira wanyoye inzoga? Ati cyane. Ati se kubera iki? Ati pasiteri ati Bujumbura ni Buvira harashyuha. Muri make ni umukristo circonstanciel, ni umukristo utewe n'ahari, si uko ashingiye mvuge ngo ikise ku byo Imana ibuzanya n'ibyo Imana yemera, ahubwo biterwa n'uko krimiteye. Ndagusabye byari bikwiriye ko wongera kwibaza ngo ese harya koko njyewe n'Imana tumeranye dutya. Reka ngarukiraho, Imana ibampere umugisha.